Icyayi cya tangawizi nk'uko izina ribivuga, ni icyayi ukora hifashishijwe tangawizi. Ushobora gukoresha ibijumba bya tangawizi byakaswemo uduce duto duto, ushobora kandi ibyo bijumba kubisekura, cyangwa se ukabisya, cyangwa se ugakora ifu, ikozwe muri tangawizi n'ubundi. Ni icyayi kiba gikize kuri vitamine zinyuranye, twavuga nka vitamine C, ibisohora uburozi n'imyanda mu mubiri, ndetse n'imyunyungugu nka magnesium. Nyamara mbere yo gukoresha iki cyayi, byakabaye byiza ubanje kumenya ibikigize, akamaro gatandukanye gifitiye umubiri wawe, ndetse n'ibyo kwitondera kugikoresha. Uyu munsi mu isomo rya none ry'ubuzima, tugiye kurebera hamwe akamaro kanyuranye gukoresha iki cyayi cya tangawizi, uko gitegurwa, ndetse n'ibyo kwitondera mu kugikoresha. Biragusaba kureba video ukayirangiza kugira ngo ku musozo wayo urebe uburyo gitegurwa. Nitwa Isabelle Dusengimana, iyi ni Hot 250 TV yacu yizewe. Munyemerere mere kukitonderwa kuri iki cyayi niba usanzwe ugikoresha, utangire ukigabanye cyangwa ukirekeraho. Icyayi cya tangawizi nubwo gifasha abagore batwite kibarinda agasesemi, ariko burya si byiza ku muntu utwite kugikoresha cyane. Umuntu utwite asabwa gukoresha rimwe na rimwe iki cyayi, ndetse agakoresha ya tangawizi itumvikana, mbese ka tangawizi gake. Ku bantu bafite ibibazo by'ibisebe, abafite imiti ifasha amaraso kuvura, abarwaye diyabete n'indwara z'umutima, gukoresha tangawizi nyinshi bishobora kubongerera ubwo burwayi. Musabwa rero kuyireka cyangwa mugakoresha nkeya. Niba kandi ufite indwara idakira, ni byiza kugisha inama muganga wawe mbere yo gukoresha iki cyayi cya tangawizi. Kunywa icyayi cya tangawizi ari nyinshi cyane nabyo bishobora gutera izindi ngaruka zitari nziza, harimo nko kubyimba mu nda, hakazamo ibyuka nyuma yo kurya cyangwa se kukinywa, kugira imisuzi iza buri kanya, kurwara ikirungurira. Iki cyayi kandi gishobora no gutuma ugira isesemi yari nyinshi cyane wakoresheje. Kunywa tangawizi nyinshi cyane ntabwo ari byiza kuko bishobora gutera amaraso kuvuduka cyane. Ku barwayi bafite utubuye mu ruhago, kimwe n'abarwayi b'impyiko, si byiza kuyikoresha cyane. Ku bantu bananutse, mbese babandi bashaka kongera ibiro, tangawizi ntukayikoreshe cyane. Reka noneho turebe akamaro ko gukoresha icyayi cya tangawizi kuko ari icyayi cyiza cyane. Iki cyayi cya tangawizi gikoreshwa mu gutakaza ibiro. Byaba ari ikibazo uramutse wifuza gutakaza ibiro n'ukoresha iki cyayi, kuko iki cyayi cya tangawizi kizwiho gutuma umubiri ukoresha ingufu cyane, bitewe n'uko gifite ingufu zo kuwushyushya. Binatuma umubiri utwika ibinure byawo, nuko bigakurikirwa rero no kugabanya ibiro. Tangawizi kandi ifasha gutera akabariro. By'umwihariko icyayi gikoze muri tangawizi kizwiho kongera ubushyuhe mu mubiri, bigatuma mu gihe cyo gutera akabariro wumva ufite ubushake bwo kubikora, kubera ko amaraso aba yatembereye neza, bigatuma n'igitsina gifata umurego ku bagabo. Ni byiza rero gukoresha icyayi cya tangawizi. Icyayi cya tangawizi kandi kirwanya no kurinda kanseri. Ni icyayi kizwiho gufasha umubiri gusohora imyanda, ndetse no kuwusukura, bikawongerera ubudahangarwa, bityo bigafasha guhangana na kanseri. Ikindi kandi kinazwiho kurwanya isesemi no kuruka, bityo bikaba ari byiza cyane ku bantu bahawe imiti ya kanseri, dore ko iyi miti akenshi usanga itera isesemi ndetse no kuruka. Icyayi cya tangawizi gifasha mu kubyimbura no kurwanya uburibwe. Ku bantu baribwa mu ngingo, ababara mu gifu, cyangwa se abagira imihango ibabaza, ni icyayi cy'ingenzi kuri bo. Gifitemo ubushobozi bwo kurwanya ububabare no kubyimbirwa. By'akarusho kandi, iyo ukoresheje icyayi cya tangawizi ku buryo buhoraho, imihango ntikubabaza. Ku bijyanye n'igogorwa, ibijumba bya tangawizi kandi bizwiho kuvura ibibazo by'igogorwa. Niba wariye ibiryo ukumva byakugumyemo, iki cyayi kiragufasha, kandi kinakuvura ibibazo byo kurwanya cyangwa se kuryaryatwa mu muhogo. Icyayi cya tangawizi cyongera ubudahangarwa kuko gikize kuri vitamine C, ikaba ari vitamine y'ingenzi mu kongera umubiri ubudahangarwa. Bityo rero kikaba icyayi cyiza mu guturinda indwara ziterwa na mikrobe, kikanafasha mu mubiri wacu gukorwa insoro zera.
Icyayi cya tangawizi kandi bitewe n'amyunyugugu na vitamine zirimo bifasha mu itembera ry'amaraso bigatuma oxygene wa mwuka mwiza utembera neza mu maraso no mu bindi bice biyakeneye kurenza ahandi mu bwonko. Ibi kandi bikarinda indwara sinyuranye z'umutima. Biragoye kuba warwara gripe ukoresheje iki cyayi cya tangawizi. Kuko kizwiho gufasha mu muhogo n'utundi tubazo two mu nzira zo guhumeka. Ni icyayi kivura inkorora ndetse gituma ubasha gukira igikororwa cyake n'igicika kikabasha gusohoka. Iki cyayi cya tangawizi kandi kirwanya stress no guhangayika. Muri tangawizi dusangamo gingenol ikabiswe yo kurwanya kwiheba, kwigunga no guhangayika. Mu kubikora rero ukoresha kiriya cyayi cya tangawizi bigatuma umubiri wawe ubasha kuringaniza imisemburo itandukanye. Ushobora kwibaza ngo iki cyayi gikorwa gute? Hari uburyo bwinshi wateguramo iki cyayi cya tangawizi ugawa wakongeramo n'ibindi birungo wifuza. Reka kandi turebere hamwe uburyo bumwe bwo gukoresha tangawizi ukoresheje n'indimu. Ni icyayi cyiza cyane. Iyi ni tangawizi. Turakenera tangawizi y'ikijumba fresh. Indimu nazo ziri fresh, iyo zikiri cyashya biba byiza. Hanyuma turakenera amazi. Iyi ni itasi y'amazi kuko tugiye gutegura icyayi cyuzuye itasi. Turakenera ubuki. Ni ubuki bw'umwimerere. Ibyo rero ibikoresho tugiye gukenera ubundi dutegure icyayi. Iyi ni ya tangawizi tumaze gusya. Ubona ko twamaze kuyisya kugira ngo ize gukora neza muri cya cyayi. Mu itasi imwe ushyiramo agace gato ka tangawizi nk'uko wabonye kangana. Safuriya tugiye guteguramo cya cyayi turabanza dushyiremo za tangawizi ziseye. Hanyuma dukurikizeho gushyiramo ya tasi y'amazi tugiye gutegura icyayi. Hanyuma niturangiza ducanire dutegereze ko ya tangawizi ishya. Hanyuma dupfundikire dutegereze ko cya cyayi kibira, ariko turategereza turi hafi kugira ngo kitaza kubira kikameneka. Yego. Nyuma rero cha cyayi cyahiye ku mugani w'Abashinwa, urabona ko ya tangawizi yacu yabize. Turazimya rero hanyuma dutegure none icyayi fresh fresh. Hanyuma turahera ku buki dushyiremo akayiko kamwe k'ubuki. Turangiza gushyiramo ubuki turakatiramo na ya ndimu dushyireho umutobe wayo. Igipande kimwe cy'indimu kirahagije ku itasi imwe. Igipande kimwe cy'indimu, umutobe wayo niwo dukoresha. Ego. Hanyuma rero tumaze gushyiramo ya ndimu, turasa nk'abavanga bwa buki n'indimu. Banza dukore uruvange rwabyo, nyuma dushyiremo cya cyayi.
turavanga rero hano umuti turawukoze. Icyayi kimeze neza, yamaze kuboneka.